Twongeye guterwa ishema no kuza kubana namwe inshuti zacu mwahisemo kubana natwe umunsi kuwundi. Reka dufungurane ukuri kw'amakuru ari haravugwa hano iwacu mu Rwanda muri siporo y'u Rwanda no umupira w'amaguru tuganirira hano by'umwihariko muri ekipe ya Rayon Sport. Habarimo byinshi biri kuvugwamo mu nguni zigiye zitandukanye z'iyi ekipe, haba ku ruhande rw'abakinnyi, abatoza ndetse no mu bafana. Ni byinshi biriho kugenda bivuga, gusa muri ibyo byinshi harimo ibyo twabashije kumenya cyangwa se nyine tubazaniye amasaha nk'aya ngaya. Reka duhite twinjirana muri iyi ekipe rwose. Muri iyi ekipe ya Rayon Sport harimo amakuru agiye atandukanye. Umukinnyi witwa Pascal yatangiye kwifuzwa na ekipe ikomeye ikina mu gihugu gikomeye cyane, igihugu cy'amafaranga. Hamaze kumenyekana amafaranga rero uyu Pascal cyangwa se Iradukunda Pascal, umukinnyi muto ya muri ekipe ya Rayon Sport, rwose ntekereza ko ari umukinnyi ufite imyaka mike uri muri iyi ekipe. Ekipe ya Rayon Sport hari amakuru avuga ko yaba yaraterekewe miliyoni zisaga 30 ku meza ikazitera utwatsi kuri uyu mukinnyi Pascal. Gusa kuri iyi nshuro mbazaniye andi makuru meza cyane kuri umukinnyi witwa Pascal, ashobora gusiga inyungu ikomeye cyane muri ekipe ya Rayon Sport ubwo yaba ayisohotsemo. Nubwino buhari ibya Pascal mwakomeje kugenda mu byumva mu itangazamakuru bigiye bitandukanye, gusa ngiye kuba mbibavira muziri muzingo mbabwire ngo bimeze bite ukuri kose kubahereza. Ese ibyidiru ya miliyoni zirenga 30 hafi 36 iyi diru yaba yarabayeho cyangwa ntiyabayeho? Ese iki gihugu cy'abanyamafaranga cy'abagwiza tunga bivugwa ko Iradukunda Pascal harimo ekipe yo mu icyo gihugu yamushatse, ni iki iki gihugu? Se bimeze bite? Ndaje mbikuvire imuzini muzingo gatanu kuri gatanu. Nta bundi buryo bworoshye cyane bwo kujyubana natwe, nta amafaranga busaba rwose. Kujyubonera amakuru tukugezaho ku gihe ni ugukanda subscribe. Kindi nanone numara gukanda subscribe twandikire kuri WhatsApp kuri ya nimero yacu ya WhatsApp 0792 2785 8. Tugushyire muri groupe ya Rayon Sport rwose, ujye ubonera amakuru ku gihe mu buryo bwihuse kandi cyane. Yes, reka duhita dukomereza ku nkuru ifitanye isano n'ingi ya Iradukunda Pascal. Ubwo nahita nerekeza kuri mukeba wa Rayon Sport APR Football Club. Rero ni ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo hashize hari kuwa kabiri, nibwo Charles Bienvenu Banga Binjeme ngo nyine ngo yatangajwe muri ekipe ya Al Shorta Sport Club nka myugariro wayo mushya avuye muri ekipe ya APR Football Club. Ku gicamunsi rero kuri icyo gicamunsi nibwo amakuru yamaze kugenda amenyekana. Uyu Binjeme rero wari wasinyiye ekipe ya APR Football Club imyaka igera kuri 2 muri nyakanga 2023. Bivuga ko rero atigeze ngo yakira kuba umusimbura kuko ngo abakina batamurusha. Ibi byamuhatirije ngo kukuba yasaba APR Football Club gutandukana nayo, ariko iyi ekipe imubwira ko bidashoboka ngo kuko akiri mu mibare yabo. Banga rero cyangwa si Charles Bienvenu Banga Binjeme yababwiye ko atari umukinnyi wo kwicara umwaka wose adakina kandi abakina batamurusha, ngo byongeye kandi ko ahembwa amafaranga menshi, bityo ngo bamureka ngo bakayakoresha ibindi. APR Football Club rero yanze kumurekura, undi nawe ashaka uburyo bwo kugenda ahita yishyura amafaranga ari mu masezerano ye nyine ayo bita buyout clause, ko ekipe imwifuza izishyura angana n'ibihumbi 50 by'amadolari. Mu butumwa APR Football Club yanyujije ku rukuta rwa Twitter, yifuriza umukinnyi kuzahirwa aho agiye. Abakunzi b'iyi ekipe bagaragajemo bagiye bagaragaza uburakari bukomeye cyane, bavuga ko batagakwiye kumurekura ngo agende, ahubwo hari ngo hari kugenda abatoza b'iyi ekipe. Reka ngerageze kunyuza amaso mu butumwa butari bwinshi bw'abakunzi ba Rayon Sport, pitu bw'abakunzi ba APR Football Club bababajwe no kubona Charles Bienvenu Banga agiye. Hariho uwagize uti ubundi foruje ntaratakaza. Oya Prito yagize ati ubundi foruje nakataraza zakazana.
will never miss Foruje. Aita ashira muri aro base Benjamin. Ati Benjamin twamukundaga ariko umutoza akamwanga. Niyigendere ntakunda ariko bonne chance in your new team our lovely defender. Muyandi magambo ati amahirwe masa. Muri equipe nshya ati uri mu defenseri wacu dukunda. Bitekerezo nibya niyongira Jada Masen. Yaje agira ati turababaye cyane turababaye abisubiyemo inshuro zigera kuri 6 Prito inshuro zirindwi zose yandika ijambo ati turababaye uyu Foruje wa mugani wagira ngo ari kuri gahunda ya kipe yindi ntavuze gutanga Benjamin nuko murakoze nta kindi. Undi yagize ati cyakoze umutoza Thierry arakidukoze tu ntabuze byose atumye tubura umukinyi mwiza mu bwugarizi mu karere. Iyo aza guhabwa umwanya yari kuzava mu Rwanda ari ku yindi level. Arangije agira ati congratulation Salomon Banga Benjamin. Ni ibitekerezo by'abakunzi ba APR Football Club byinshi cyane tutanyuzamo amaso tubirangize. Ni ibitekerezo byinshi kuri uyu ucarese byemve ni Banga Benjamin bagaragaza uburyo bababajwe nuko agiye kandi ari umutoza Thierry Foruje utanze go ahead kuko ngo mbere yuko ubuyobozi bwa APR Football Club bwo gufata umwanzuro bwo kumurekuza bwabajije umutoza Foruje aravuga ati rwose nagende nta kibazo. Noneho abakunzi ba APR Football Club bakashingira no kuba uyu Charles Byemve ni Banga Benjamin atarahabwa umwanya wo gukina muri equipe ya APR Football Club umutoza agakinisha agahitamo gukinisha Chimimana Yunusu aho gukinisha Charles Byemve ni Banga Benjamin. Reka twinjane muri equipe ya Rayon Sports. Iki gihugu rero cyo muri Iraq Charles Bienvenu Banga Benjamin yerekejemo harimo ekipe tutabashije kumenya izina ryayo ngo yifuje umukinyi Iradukunda Pascal umwana ukiri mutoya niwe mukinyi ufite imyaka mike ya muri ekipe ya Rosfor witwa Iradukunda Pascal. Iyi ekipe ngo yaramwifuje mu gihugu cya Iraq igihugu cy'abanyamafaranga. Bivugwa ko Charles Bienvenu Banga yaguzwe hafi $70,000 by'idolari ariko kuri petit score biratangaje umwana mutoya udafite profile nkiya Bienvenu Banga Benjamin ngo hari ekipe yo muri Iraq ngo yifuje kumutanga $30,000 by'idolari asaga $36,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Izi tereka ku meza direct kuri petit score. Rayon Sports batera utwatsa tirekareka. Ese niye mpamvu yatumye Rayon Sports iteri ikipe utwatsi yanga saga $30,000 z'amafaranga y'u Rwanda? Ngimpamvu ya mbere ngo yuko uyu mukinyi witwa Iradukunda Pascal batazira kazina ka Petit Score ngaracyari umukinyi muto. Iyo ni first reason. Second reason ni umusore ngo udafite imvune udakunda kugira ibintu by'imvune ariko impamvu ikomeye cyane ngo yuko ari umukinyi ukiri muto ugifite kuranska ugifite kuzamura kariyeri yo ku rwego rwo hejuru ngo nta kundi yagurwa $30,000 by'idolari. So amakuru hari rero ngo Rayon Sports ihira mwifuza mangahe. Amakuru ariho kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye rwose ngo Rayon Sports iramwifuzaho rwose byibuze $50,000 by'idolari. $50,000 by'idolari irabyifuza kuri Petit Score umwana ukiri mutoya cyane. Rayon Sports yabikoze diru nziza cyane. Niyo mafaranga Rayon Sports ngo yaciye iyo ekipe yo mu gihugu cya Iraq iri kwifuza Petit Score kandi koko nimba iyo ekipe imushaka yarambonyemo impano igomba kuyatanga kugira ngo ibone impano ya nyine umukinyi bifuje. Rwose ngiyo kipe yari tayari gutanga $30,000 by'idolari ngo Sports iravuga ngo wapi. Mbibutse ko na rwatubyabo durungo Rayon Sports ngo yabiri kumwifuzamo hagati $70,000 by'idolari ngo yatumbagije kuri rwatubyabo durungo yapanitse ibiciro.
bivuye ku hagati y'umwe 20 n'ibihumbi 30 by'idolari gusa reka tuvuge tese Rayon Sport wenda iramutse ihawe 50,000 by'idolari kuri gwato bya Uduru nubwo bisa n'ibidashoboka kuri ya ekipi ya FC Chicoupi kuri Petit Score gahabwa 50,000 by'idolari ari gusaga hafi miliyoni 137 z'amafaranga y'u Rwanda yabikoze deal nziza zayifasha kuzagura abakinnyi bakomeye cyane muri transfer nyine ugukora za transfer zigiye zitandukanye cyangwa se kugura abakinnyi imbere uko 2024-2025 itangira byabafasha miliyoni 137 baguramo abakinnyi batanu beza cyangwa se batatu gusa ntituzi Rayon Sport igura umukinnyi wa miliyoni 50 gusa mbibutse ko nimba abakinnyi benshi batari buso abakinnyi benshi bari busoza amasezerano mbere yuko sezo iyi sezo ubundi bara abenshi barasozanya nayo ntekereza ko abakinnyi batarenzu hagati y'abarindwi n'umunani aribo bazaba basigiranye amasezerano muri ekipe ya Rayon Sport abandi byo bizaba bimaze kurangira rwose nyingine mara dusweza hangaha tuzuhugurukana n'andi makuru agezwe ariko nkwibutse ko umutoza Mohamed Wade ari mu nzira zisohoka muri ekipe ya Rayon Sport kuko ngo irushaka uburyo yatandukana nawe kuko ngo mutoza Julien Mete ngo ntashaka gukomezanya n'uyu mutoza Mohamed Wade ntashaka ko amwungiriza yavuze ko umwungiriza we ari mu Bufaransa komeza mubwire ibihe byiza turabashimiye cyane.